Muvandimwe twongeye guhurira kuri murongo w'umucyo w'isabato nanone nkuramukije mu izina ry'umwami wanjye Yesu Kristo ubuntu n'amahoro Imana itanga bibane nawe. Namahirwe nanone tugize kongera kwibona tukiriho tugenewe ku mwuka w'abazima tukaba twongeye kugera kuri uyu munsi tuje gusangira ibyanditswe byera byo Imana yatwandikishije kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo. Ni muri ya nsanganyamatsiko ukuri kw'iki gihe mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel, kandi ni rya jambo ryahanuwe rirushaho gukomera kugira ngo umuntu ufite amatwi yumva abashe kuryitaho rimubera itabaza rimuri kacu z'umwijima kugeza aho Yesu Kristo inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yacu. Nongeye kukwinginga mu izina rya Yesu ngo wumvire ijwi ry'Uwiteka rivuga ibyo nkubwira, nibwo uzamererwa neza kandi ubugingo bwawe buzarama nk'uko isezerano ry'Imana riri muri Yeremiya 38 umurongo 20 nakomeje kubisubiramo. Uyu munsi ndagarutse kugira ngo twongere kujya muri Daniel igice cya mbere, nicyo twatangiye ejo kandi nicyo tugiye gukomeza muri aka kanya, kandi insanganyamatsiko tugiye kurebamo ni isano y'ubuzima bwiza no gusobanukirwa. Isano y'ubuzima no gusobanukirwa. Mbere yuko turambura ibyanditswe byera, reka nanone twicishe bugufi imbere y'Imana dusenge. Data wa twese uhoraho ushimwe, tugushimiye ko wakomeje kuturinda kugeza n'uyu munsi. Tugushimiye andi mahirwe uduhaye kugira ngo tuze mu ijambo ryawe. Niwe waryandikishije ko rituyobore, urashaka kuri twigisha rero. Usoza amasezerano wasezeranye akomeye cyane yo kuduha umwuka wera kugira ngo atuyobore kuri buri ntambwe ushaka ko tugeraho. Ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe kuva dutangiye kugeza dusoje mu izina rya Yesu. Amen. Isano y'ubuzima no gusobanukirwa ubuhanuzi bw'ibyanditswe byera niyo nsanganyamatsiko tugiye kureba muri Daniel igice cya mbere. Mbega ukuntu binejeje. Ejo twarebanye Daniel igice cya mbere ku murongo wa mbere, aha tubwa amakuru yuko mwaka wa gatatu Yehoyakimu umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Nebukadinezari umwami wa Babuloni yaje Yerusalemu arahagota, maze Uwiteka arabyemera amugabiza Yehoyakimu umwami w'Abayuda hamwe n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana, abijyana mu gihugu cy'Ishinari mu rusengero rw'Imana ye, maze abishyira mu nzu y'ububiko bwayo. Dusoma amagambo akurikiraho umurongo wa 3 ngo nuko umwami ategeka Ashpenazi umutware w'inkoneze kuzana abana b'abasore bamwe bo mu Bisirayeli bo mu muryango w'umwami n'ab'imfura bandi batagira inenge, ahubwo abanyaburanga b'abahanga mu by'ubwenge bwose, bajijuka mu byo kumenya, b'ingenzuzi mu by'ubwenge, kandi batinyuka guhagarara mu nzu y'umwami kugira ngo abigishe ubwenge bw'Abakarudaya n'ururimi rwabo. Nuko umwami abategekera igaburo ry'iminsi yose rivuye ku byo kurya by'umwami n'umusa wa vino umwami yanywagaho, kandi ngo babarere imyaka 3 nishira babone guhagarara imbere y'umwami. Muri abo bana b'Abayuda harimo Daniel na Hananiya na Mishaeli na Azariya. Nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina, Daniel amwita Beluteshazari, Hananiya amwita Saduraka, Mishaeli amwita Meshake, na Azariya amwita Abednego. Mbega amakuru atangaje yuko igitero cyagenze igihe bari bageze rero i Babuloni banyazwe. Umwami yatekereje iby'agaciro gakomeye yuko bakwiye kureba mu b'imfura b'abana bakomoka mu batware kugira ngo baze babe ibwami, bajyanwe mu universite yabo babashe kwiga amashuri yabo. Ndetse ikintu gitangaje kurutaho, yabemereye kuzajya barya ibyo kurya bikomotse kwigaburo rye, bakajya barya ibyo kurya bikomotse ibwami. Harimo ibintu bikomeye cyane bagombaga kubanza gukorerwa. Ikintu cya mbere tubona nuko bagombaga guhindurirwa amazina. Ntabwo mvuze yuko nirengagije yuko mu bantu bavuye i Yerusalemu bari benshi, ariko kubera ko iki gitabo kizagaruka ku bantu b'Imana bazi Imana yabo nk'uko twakomeje kubisubiramo, kizagaruka ku bagabo bagera kuri 4. Wa mbere ni Daniel, wa kabiri ni Hananiya, wa gatatu ni Mishaeli, wa kane ni Azariya. Abo ngabo niho tuzarebaho cyane. Niyo mpamvu bavuze ngo muri benshi baraho barimo abo ngabo bo tukwiye kubazirikana mu buryo bw'umwihariko kuko ni abantu b'Imana. Erega buri buhanuzi bwa Bibiliya tuzasanga buvuga amateka y'abatuye isi, ariko kandi amateka bwibandaho ni amateka afitanye isano n'ubwoko bw'Imana. Burya amateka y'Abashinwa ntabwo tujya tuyamenya, amateka y'Abayapani ntabwo tujya tuyamenya cyane, ntabwo ari mu byanditswe byera.
kubera iki? Kubera yuko isano n'abantu b'Imana ntayihari, ariko ahantu abantu b'Imana bakandagije ikirenge, ijuru ryabyitayeho, rirabyandika, rivuga uko bizaba bimeze n'uko bazaba bitwaye. Nicyo gituma igihe harondorwaga abagiye i Babuloni, barondeye bano bagabo bane kubera yuko bahagaze mu mwanya wabo mu guhamya Imana, nk'uko tuzakomeza kubireba. Nyamara ab'i Babuloni hari icyo bagomba gukorera aba bantu, babanje kubahindurira amazina. Ese kubera iki babahindurira amazina? Izina risobanuye identity, umuntu uwo ari we. Niyo mpamvu dukwiye kwita no ku mazina yacu burya, kandi Imana nayo ibyitaho. Mu masezerano Kristo yasezeranije abazataha Isiyoni nuko azabahindurira amazina, maze akabaha izina rishya ryanditswe ku ibuye ry'agaciro gakomeye cyane, kandi nta wundi uzarimenya keretse urihawe wenyine. Abantu bagiye bitwa amazina mabi, ntabwo ndi bugire iryo mvuga kugira ngo ntagire uwo nkomeretsa, ariko dufite ibyiringiro by'umugisha kuko Kristo azatwita amazina meza, izina ry'agaciro gakomeye. Kandi ibyo bisobanuye ko izina rifite agaciro nyine. Izina ryerekana identity, izina rintandukanya n'undi muntu uwo ari we wese. Nanjye nitwa Habyarimana Eric, bisobanuye yuko nijye gusa. Cyakora bishobora kuba hari abandi bantu twitiranwa, ariko bisaba yuko bajya kureba ngo ni mwene kanaka na kanaka ukomoka hano wari utuye hariya, kugira ngo bantandukanye n'abandi. Bisobanuye ngo izina ryerekana uwo ndi we uwo ari we. Nuko rero aba bantu b'Imana bari bafite amazina meza, amazina yo kwishingikiriza ku Mana, maze igihe bari bageze i Babuloni muri bwa bwami bw'umufatangwe twabonye ejo, biyemeza guhindurirwa amazina. Ntabwo aribo babyiyemeje, ndabeshye, ahubwo ab'i Babuloni bagambiriye kubahindurira amazina ngo be gukomeza kwitwa amazina yo kwishingikiriza ku Mana, ahubwo bitwa amazina y'inarijye, amazina yo kwishingikiriza kuri bo bwabo no kugendera mu bigirwamana by'i Babuloni. Nuko Daniel witwaga Daniel nyine, bisobanuye ngo Uwiteka niwe mucamanza wanjye, bamuhimba Beluteshazari, bisobanuye ngo Imana y'ubutunzi bugoranye, Imana y'ubutunzi bugoranye, Beluteshazari. Hananiya byari bisobanuye ngo Uwiteka yarandengeye, niwe murengezi wanjye. Bamwita Shadraki, bisobanuye ngo umwanditsi w'igihangange. Mishayeli byari bisobanuye ngo ninde uhwanye n'Imana. Bamwita Meshake, bisobanuye ngo umushyitsi w'umwami. Meshake bisobanuye ngo Azariya, bisobanuye ngo Uwiteka yaragobotse. Bamwita Abednego, bisobanuye ngo umugaragu wa Nebo, umugaragu wa Nebo, ikigirwamana cya Nebukadinezari. Nuko icyo ni ikintu cya mbere bakorewe bageze i Babuloni. Icya kabiri bakorewe nuko bagombaga kujya mu mashuri y'Abanyebabuloni kugira ngo bige ibyerekeye iyobokamana rya gipagani ry'Abanyebabuloni, ndetse bige n'ubuhanga n'ubucurabwenge burikurikiye kugira ngo batekereze nkabo, base nkabo. Biratangaje, Babuloni ya kera rega isa n'iy'ubu, niyo bisa n'iya kera, kubera yuko nuko bimeze. Mbese amashuri ibintu byigwamo bimeze bite? Bwa bucurabwenge bw'abantu, za evolution, bya bintu by'imihindagurikire yuko Imana itabaho, itaremye, n'ibyo ngibyo, kandi dusabwa kubisubiza. Ibyo bigeragezo niko byagenze ku bantu b'Imana bari bageze i Babuloni. Abantu b'Imana bo muri iki gihe bajya bafata ibyemezo bakavuga bati none se abana bacu turabajyana muri aya mashuri bagiye kwiga ibi bintu, maze bagafata ibyemezo byo kutirwa bajyana abana babo mu mashuri. Ariko nanone nituramuka tuje tugasuzuma neza uko abantu b'Imana bitwaye muri Babuloni ya kera, turasanga barabyemeye, maze baragenda bariga, biga ubwo bucurabwenge bwabo, ariko kandi bari bazi Imana yabo. Amen. Warukwiye kubigenza mubyeyi nk'uko wa mubyeyi wa Mose yabigenje. Wa mubyeyi mwiza wakomeje gutoza umwana we mu gihe cy'imyaka 12, akamubwira Imana, akakomeza kubimusubiramo kugira ngo abishikamemo cyane. Maze rero igihe azagera muri ayo mashuri ntabwo azarogowa, niba warakomeje gukora umurimo wawe mu buryo Imana ibigutegekamo, ukamuburezi bw'ibanze mu rugo, Imana izamufasha kandi azaguma ku rufatiro rwo kwizera wamubikijemo. Nuko rero icyo ni icya kabiri bagomba gukorerwa. Bajyanywe mu mashuri, baragenda biga iby'ubucurabwenge bwabo, baragenda biga iby'iyobokamana ryabo, baragenda biga ubuhanga buhanitse. Ibyo turaje tubirebe nuko byagenze. Icya gatatu bamaze kutubwira
nuko bashyeshyengeshejwe ibyo kurya n'ibyo kunywa biruta ibindi by'abanyababuloni. Kandi n'uyu munsi inshuti zanjye, benshi bateshutse ku mahame mvajuru kubw'inyungu z'indamu bakurikiye muri Babuloni. Birakomeye cyane, birakomeye cyane. N'aya magambo tumaze gusoma yuko abantu b'intoranwa basabwe gukora ibyo ngibyo. Icya mbere tumaze kubona ni iki, nuko bahinduriwe amazina. Icyo ntacyo ba Danieli babikozeho, bemeye amazina bamaze guhimbwa. Icya kabiri, bagombaga kujyanwa mu mashuri y'abanyababuloni bakiga iby'ubucurabwenge bwabo. Ibyo nabyo ntacyo babikozeho, baragiye bajya kubyiga. Icya gatatu, nuko bagombaga kurya ibyo kurya biruta ibindi, ibyo kurya by'ibwami. Umwami w'abami w'i Babuloni, umwami ukomeye, birumvikana ko byabaga ari ibiryo bidasanzwe bitekeshejwe ubuhanga. Ariko turaje tureba iki cya gatatu cyo ntabwo bagize icyo babikoraho. Umurongo wa 8 uduha amakuru. Icyo cyo ntabwo bemeye kugishyira mu bikorwa. Umurongo wa 8, maze Danieli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yingingwa uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Danieli aragambiriye, yafashe icyemezo, aravuga ati ntabwo nziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino anywaho, ntabwo ngomba kwiyanduza. Inshuti z'Imana, iki ni icyemezo kidasanzwe, ni icyemezo giteye ubwoba. Danieli yafashe icyemezo cyo kuba indahemuka ku mategeko y'Imana ndetse mu byanditswe byera, yandi yatojwe kera. Twarabibonye ibyabanjirije icya gitero cyagabwe i Yerusalemu, tubona ku murongo wa mbere w'iki gice turi kureba, yuko harimo ububyutse budasanzwe bwabaye mu gihe cya Yosiya. Kandi ahari nshobora kwiringira ko Danieli yari afite ababyeyi beza bamutoje kubaha Imana, maze yemeza kugendera mu by'amategeko y'Imana asaba. Ntabwo yemeye ko Nebukadinezari amutsinda akoresheje kimwe mu byo yendaga kugiraho ububasha, aribwo buturo bw'umubiri. Twamaze kubona ku murongo wa mbere kugeza uwa kabiri yuko Nebukadinezari yagiye atera ubuturo bwera, arabanyaga ubuturo bw'ibigaragara. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira yuko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera, ni ubuturo bwera bw'Imana. Ntabwo rero Danieli yabyemera, avuga ati ntabwo ibi ngibi byo ndi bubyemere, maze agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga akurikije amategeko y'Imana icyo yasabaga. Umwanditsi w'igitabo Bible Commentary volume ya 4 ku ipaji 1166 banditse amagambo akomeye. Baravuga ngo uwo Danieli yegera umutware amuha icyifuzo cye gitangaje kugira ngo atiyanduza. Ibi nta kabuza byatangaje umutware cyane, mu gihe we yibwiraga ko iri ari ryo funguro riheranije umuntu wese yakwifuza. Aho gusubiza huti baritonze kandi bakorana ubwenge, bafashe icyemezo ko nk'uko inyama nk'izo zitari mu byo kurya byabo byahize, zitagomba kugera no ku igaburo ryabo mu bihe bizaza, kandi ko nk'uko vino yari ibujijwe ku bantu bose bahamagariwe gukora mu murimo w'Imana, biyumvisemo kutayiyandurisha. Amahirwe y'abana ba Aroni yari ari imbere yabo, kandi bari basobanukiwe ko kunywa inzoga byari gukigingiza ibyumviro byabo, kandi ko kubwo kureka irari ryabo rikabategeka byari guhenebereza imbaraga zabo zo gutekereza. Maze abantu b'Imana bakora iby'ubutwari, baravuga ngo ntabwo tuziyandurisha ibyo kurya by'umwami. Ariko reka nsubiremo iri somo, rirakomeye cyane. Ahari muri Bibiliya yawe uricaho umurongo muri iki gice cya mbere cya Danieli, iri somo ry'umurongo wa 8. Maze Danieli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yingingwa uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Nshuti zanjye, reka nanone duce umurongo kuri aka kajambo yinginga. Mbese abantu b'Imana bajya bitwara bate igihe ubuyobozi bw'isi, abayobozi babasabye kunyuranya n'imitimanama yabo bitewe n'uko bo babyemera? Mbese bajya biyemeza guca bugufi, bagasanga ba mudugudu, bagasanga ba mutwara sibo baciye bugufi, bakavuga ati ndakwinginze, gerageza ngenzereza gutya, ahari nubona bitagenze gutya uzabyihorera, ariko ndakwinginze. Ariko ab'iki gihe bo ntabwo bafite kwinginga mu mitima yabo. Mu minsi ishize twahuye n'ikigeragezo gikomeye cyadusabaga kunyuranya n'iby'imitima yacu itwemeza, ahari urabyibuka. Ariko se abantu benshi ntabwo bitwaye nabi,
bakavuga ngo turigaragambije, ntabwo twebwe tubikoze, turanze. Ndetse bamwe batinyutse kubivuga mu mazina yabyo, baravuga ngo bagiye gukoza urutoki mu jisho ry'inyamaswa. Ariko ntabwo wabishobora nshuti zanjye. Ijambo ry'Imana ryambwiye yuko ibyo bintu yagambiriye gukora byarekewe mu maboko ye, kandi ngo bizagenda gutyo rwose. Imana yarabyemeye. None se ko bizarekerwa mu maboko ye, biragenda bite? Abantu b'Imana babayeho mu gihe gisa nk'icyo, mu gihe cya Danieli yaravuze ngo reka ninginge mutwara sibo, babatware banyegereye, ahari bangirira imbabazi, ne kugenza gutya kuko binyuranyije n'umutima nama wanjye. Imana iha ubwoko bwayo kwinginga, Imana iha ubwoko bwayo kwitonda, Imana iha ubwoko bwayo guca bugufi, baha icyubahiro bakwiye guhabwa icyubahiro, ahari babaronkaho umugisha wo kumvirwa, maze bagakora iby'imitima nama yabo bemeza, bitabajyanye mu kaga n'akangaratete no kwishyira mu rubanza rutari ngombwa, cyangwa kwikururira imibabaro ijuru ritateganije. Reka dukomeze umurongo wa 9. Haratubwira ngo kandi Imana yari yatumye Danieli atona ku mutware w'inkone, agakundwa nawe. Kubera iki yakundwaga nawe? Danieli umuntu witonda, w'umugwaneza, w'umunyarukundo, ugira umwenyura, witeguye gutanga support no kuri babatware b'i Babuloni. Mbese ahasi Babuloni turi, mbese turabyigiraho iki kubijyanye no kumvira ubutware budutegeka igihe bataranyuranya n'iby'Imana yategetse yuko dukwiye kumvira? Dukwiye kuborohera, dukwiye kuba abantu b'inyangamugayo, dukwiye kuba abantu baganduka. Icyo ni cy'ijambo ry'Imana ridusaba, nuko ibyanditswe byera byavuze. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo erega nabo bashyirwaho n'Imana, ntabwo ari bo bishyizeho ubwabo. Ariko hari ubwo bajya barenza bagatandukana n'iby'ijambo ry'Imana ryavuze, kandi nta mugayo, bamwe nta n'ubwo babizi, bagendera mu kigare gusa. Ariko n'abatabizi reka tubegere, kubera ko dusanzwe dufitanye umubano mwiza nabo, ntabwo bizagorana kubegera. Tubasobanurire tuti nyamara ibingibi ntabwo ariko tubyizera, ndakwinginze reka ngewe mbigenze gutya, reka nitware gutya, nta ngaruka bizakugeraho. Nubona bigiye kujyaho ingaruka uzambwire, turebe ubundi buryo. Ibyo bizakunda kubera yuko umufiteho igikundiro, kubera yuko usanzwe ubana nawe neza. Abana b'Imana niko bakwiriye kubaho, kandi Danieli nuko yabagaho. Kandi Imana ngo yari yatumye Danieli atona ku mutware w'inkone, agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone yabwira Danieli ati ndatinya umwami databuja, wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanwa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba mushyize mu kaga gatera umwami kunca igihanga. Murongo wa 11. Nuko Danieli ahera ko abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone kurera Danieli na Hananiya na Mishaeli na Azariya ati ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10, baduhe ibishyimbo aba ari byo turya n'amazi yo kunywa, uzabone gusuzuma mu maso hacu naho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami, uko uzabibona aba ari kuzagenza abagaragu bawe. Haleluya. Nuko abyumvise atyo yemera kubagerageza iminsi 10. Iyo minsi 10 ishize asanga mu maso habo ari heza, kandi habyibushye kuruta abandi basore bose baryaga ku byo kurya by'umwami. Nuko icyo gisonga kibakura kuri bya byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, akajya baha ibishyimbo. Mbega amagambo meza, amagambo yo kwiyoroshya kw'abana b'Imana muri situation ikomeye ibasaba kunyuranya n'ubushake bw'Imana ku by'amategeko y'Imana isaba. Nshuti zanjye, amategeko y'Imana yagennye ko abantu bakwiriye kugira ibyo barya n'ibyo batarya. Nuko rero igihe Danieli yitegerezaga amafunguro ari ibwami, yasanze binyuranije n'ubushake bw'Imana ku byerekeye ibyo bakwiriye kurya. Yasanze urusengero rw'Imana rwitwa umubiri, nk'uko byavuzwe mu rwambere rwako n'igice cya 6, ruri bube rwanduye rwose ntibabirya. Maze aragenda aritonda, asanga Ashpenaze wa mutware, aravuga ati ndakwinginze ntabwo nshaka kurya kuri ibi byo kurya. Nuko Ashpenaze arikanga, aravuga ati we kare, ntabwo natinyuka ko nabanyuranyije n'umwami, abimenye yanca igihanga, n'umwami w'uburakari. Tuzamureba yuko Nebukadinezari umwami udasanzwe, umwami ufata ibyemezo bidasanzwe, ntabwo yatinyaga kwica rwose. Nuko igihe Danieli yarebaga mu maso ha Ashpenazi, yamubonyemo impuhwe yo kumva yakumvira icyifuzo cy'uyu muntu yakundaga. Aravuga ati nyamara ndatinya
umwami abimenye yazanca igihanga. Nuko uyu mugabo twakwita yenda nka gitifu w'umurenge simbizi cyangwa w'akagari arabyihunza, aravuga ati nshuti yanjye Danieli, ibi bintu byadushyira mu kaga, byatuma umwami anca igihanga. Arabyihora ntiyagira ikindi arenzaho, ariko Danieli ajya kwa mudugudu. Uyu mudugudu bamwise Merizari. Merizari mu bitabo bimwe bigaragaza izina rye Merizari. Nuko amubwira ati ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10 baduhe ibishyimbo aba ari byo turya n'amazi yo kunywa. Turifuza kwirira ibyo kurya bikomoka ku bimera bitarimwo inyama, none turakwinginze utugerageze iminsi 10. Nubona tusa nabi, nubona twananutse, nubona tugaragaza ibimenyetso by'umunaniro, mwami tuzemera turye bya bindi, ariko tugerageze iminsi 10. Ntabwo nshidikanya iki cyari icyemezo kidasanzwe, kandi abantu b'Imana bari barimo basenga kugira ngo Imana ikore muri ayo mafunguro akomoka ku bimera bagira amagara mazima aruta y'abandi. Bari bafite ibyiringiro by'uko Imana izabana nabo. Mu gihe cya gitabo nakunze cyitwa Abahanuzi n'Abami baranditse ngo icyemezo cya Danieli ku ngingo irebana n'ibyo kurya biturutse ku meza y'umwami byerekanaga ko yari asobanukiwe byuzuye n'isanira hagati y'ubuzima no kwera. Gutsinda ikigeragezo cy'inda cyari kimwe mu bizamufasha gukomeza imico ye ndetse no guhangana n'ahazaza. Mbese ikigeragezo cy'inda kigeze kigera imbere yawe maze uratsinda cyangwa cyaragutsinze? Abantu benshi bagiye batsindwa n'ikigeragezo cy'inda. Aya magambo arakomeza ngo buri cyemezo gikwiriye cyose gifashwe mu bihe byo kugeragezwa cyongerera umuntu gukomera, kandi buri hame ryose ry'ubuzima ryirengagijwe rizanira umuntu gucika intege. Ibyo bintu abantu b'Imana bakwiriye kubimenya. Nuko rero inkuru ya Danieli iduhishurira byuzuye ko icyemezo cyiza gifashwe kiba ari uguhishurwa kw'ahazaza k'ubuzima bwa muntu. Imana itanga uburyo, bityo kugera ku cyo umuntu yifuza bigashingira ku kuntu akoresha ubwo buryo. Danieli yabaye indahemuka ku Mana ku byerekeye amategeko agenga ibyo kurya no kunywa, kandi ya minsi 10, iminsi y'igeragezwa, yerekanye ko Danieli n'inshuti ze bagaragaye ko ari inziramuze ubageranyije n'abaryaga ku igaburo rikungahaye ry'umwami. Nshuti zanjye, ubushakashatsi mu byerekeranye no kurya neza bwagaragaje yuko ifunguro ritirindi ku buzima bwacu ari ifunguro rishingiye ku bimera, rikize ku bicikacikatsi kandi rikennye ku mavuta mabi ya cholesterol. Ibyo ngibyo bimaze kumenyekana. Kera abantu b'Imana bajyaga babivuga ahari bigafatwa nk'aho ari abasaza, ariko uyu munsi ibyo kurya by'abavegetariye ni iby'icyubahiro, ndetse ahari mu mahoteli, mu maresitora bishobora kuba bihenze kuruta bya bindi bikungahaye ku nyama n'ibinure bindi. Nuko rero abantu bahitamo kurya bene iri gaburo byagaragaye ko aribo babaho igihe kirekire kandi bafite intekerezo zikora neza. Nyamara aba basore tuzirikane, ntabwo icyabibateye ari uko bashaka kuba aba vegetarians. Oya, icyo nacyo gikwiriye kumvikana, nubwo bifite umumaro, nubwo abantu b'Imana bakwiye kubyigiramo ibintu bikomeye muri iki gihe. Ingingo yo kwirinda, amategeko bari bafite yo kwirinda muri icyo gihe ntabwo yababuzaga kurya inyama, ahubwo hari inyama zizira n'inyama zitazira. Igihe barebaga rero ku byo kurya by'umwami babonaga hariho ibizira ndetse byaterekerejwe ibigirwamana nta kabuza, hariho inyama z'inyamaswa zizira, hariho inzoga n'ibindi. Nuko biyemeza kutabirya. Ariko se abantu b'Imana bo muri uyu munsi bimeze bite? Abantu b'Imana bo muri uyu munsi babandi abategereje kugaruka kwa Yesu bafite n'amabwiriza, amabwiriza yerekeranye no kwitungira amagara mazima no kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Ubwo isi irushaho kuba mbi cyane, za nyama noneho n'izari izitazira zikomeje guteza akaga, ijuru ryabitangaje hakiri kare, ribwira abantu b'Imana ko bakwiriye kwirinda kurya ibinure maze bagakoresha ibyo kurya bikomoka ku bimera bakagira ubuzima bwiza. Mbese abantu b'Imana bagiye kumera nka Danieli bagashyira mu bikorwa aya mahame ni bande? Imana ifashe nyange kugira ngo twite kuri iri hame ryerekeranye n'ubuzima kugira ngo tubashe gusobanukirwa n'ibyamwuka. Ijambo ry'Imana ryavuze ku byerekeranye n'ibyo kurya, kandi amagambo tubwirwa nuko umuntu akiremwa Imana yagambiye yuko azajya atungwa n'ibyo kurya bikomoka ku bimera, ndetse icyo gihe byari imbuto n'utubuto gusa.
uzabisome mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 29. Imana yaravuze iti dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri munsi mu isi yose n'igiti cyose gifite imbuto ziri mu tubuto twacyo. Ibyo nibyo byari byo kurya by'abana b'Imana muri icyo gihe, mu gihe cya Edeni. Ariko umuntu yaje gucumura ava mu ngo bya Edeni, arirukanwa, kandi amagambo yatangarijwe nk'umuvumo yatangarijwe yuko azaniye ubutaka kuvumwa kandi azajya ryarushye ndetse gututubikana ariko kuzamuhesha umutsima. Nuko abantu batangira gucana umuriro, batangira kurya ibyo kurya bitetse birimo n'umutsima ndetse n'imboga. Ibyo byo kurya ntabwo ari by'umuntu yari yagenewe kuri Katanga ka mbere, byazanywe n'ingaruka z'icyaha. Ubwo imbuto zari zibaye nkeya, abantu bongereweho umutsima n'imboga, maze batangira kurya ibyo kurya ndetse bitetse. Byarakomeje, tugeze mu gihe cya Nowa tubona yuko umwuzure wateye, abantu bamaze kugoma cyane. Nuko umwuzure utsembeho ibintu byose bihinduka icyondo, na bya bimera birabura. Nuko Imana itanga uburenganzira ngo noneho mujye murya inyama, ariko inyama muzajya murya ni iy'inyamaswa zitazira, ntimukarye inyama zose mubonye, kandi izi nyamaswa zitazira nazo ntimukaziryane n'amaraso, muritonde ntimukarye amaraso. Nuko Imana itanga ayo mabwiriza kandi yongera kuyasubiramo ubwoko bwayo yatoranije bw'Abisirayeli. Uzabisome mu Balewi igice cya 11 hazabikubwira neza. Hari amabwiriza y'inyamaswa zizira n'inyamaswa zitazira, haba mu byigenza bigenza amaguru ane, haba mu biba mu mazi, haba no mu biguruka. Uzasobanukirwa inyama zikwiriye kuribwa n'inyama zidakwiriye kuribwa. Ariko ndagira ngo nkubwire wowe unteze amatwi, Imana yatanze undi mucyo ibinyujije mu muja wayo Ellen G. White. Ntabwo mfite isoni zo kubivuga yuko abantu bo mu gihe giheruka na za nyamaswa zitazira zizaba zaranduye cyane. Hariho ubwandure buteye ubwoba ku buryo abantu bari kurwara ibituntu babikomoye mu kurya ibikomoka ku matungo, kubera ko amatungo nayo asigaye arwara igituntu. Kera ntabwo byabagaho, inyamaswa zisigaye zivurwa n'abantu. Ariko Imana yatanze umucyo ngo abantu bagire amagara mazima muri iki gihe giheruka. Nuko rero niba uri umwe mu bagaragu b'Imana bahagaze nka Daniel, twamaze kubibona ko Daniel ahagarariye ubwoko bw'Imana buri mu gihe giheruka, mu gihe cyo gucirwa urubanza. Niba uri mu itorero rya Laodikiya, itorero riheruka amateka y'isi, ndakurarikira gushyira mu bikorwa amahame yo kwitungira amagara mazima nk'uko twatangarijwe mu ijambo ry'Imana. None se niba nawe utaramenya aya makuru, uracyarya ingurube, uracyarya inkwavu, uracyarya bya bintu bizira? Nshuti zanjye, itangazo nuko utazagera mu bwami bwo mu ijuru. Kandi imfura biratangaje kuzabona mwishwe n'inda. Mbega ukuntu inda kuba wakwicwa nawe biteye agahinda. Ndagira ngo musomere isomo ridakunze kuvugwa kenshi, cyane cyane abaprotestani bavuga yuko iby'Imana byose byamaze kwezwa ndetse byezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Ariko ijambo ry'Imana ntabwo ryigeze byeza ibintu bitera, ahubwo ryaravuze ngo ibingibi ntabwo byera, bino birera. Ubwo rero hari ibintu byejejwe n'ijambo ry'Imana, nibyo dukwiriye kurya. Yesaya 63 umurongo wa 15 kugeza wa 17 hari amagambo akomeye. Kuko Uwiteka azazana n'umuriro, amagare yazaba ameze nka serwakira, kugira ngo uburakari barakariye abusohoresha umujinya mwinshi, abahanisha ibirimi by'umuriro. Abiyeza bakitegura kujya mu masambu yabo batoye umurongo, bakarya ingurube n'ikizira n'imbeba, abo bose bazashirira icyarimwe, niko Uwiteka avuga. Uzi uko abantu barya imbeba, abantu barya ingurube batazajya mu bwami bwo mu ijuru, ahubwo bazatwikwa n'umuriro n'amazuku bizakongora abanzi b'Imana. Nshuti zanjye, ntuzagaragare muri uwo mugabane, ahubwo igihe wumva ijwi ry'Imana rikurarikira kugenda mu butware bwaryo, mu bushake bwaryo, wemere kumva ijwi rikurarika maze ugendane nayo. No kubisindisha no ku nzoga za vino, ijuru ryagize icyo ritangaza. Mu Migani igice cya 20 turavuga ngo vino n'umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi ushukwa nabyo ntabwo agira ubwenge. Nugera mu gice cya 23 umurongo wa 29, ninde ubonye ishyano, ninde utaka, ninde ufite intonganya, ninde wiganyira, ninde ufite inguma zitagira impamvu, ninde utukuza amaso. Nabarari inkera, nabagenda bavumba inturire,
maze itangazo riratangwa ngo ntukarebe vino uko itukura igihe ibirira mu gikombe ikamanuka neza, amaherezo iryana nk'inzoka igatema nk'impiri. Ahari ingaruka za vino zo ziragaragara, turazibona, abantu babasha kuzibona, ndetse ubasha kuba umuhamya wazo. Niba uri umunywi wazo ubasha kuhamanya n'aya magambo y'umunyabwenge yavuze mu Migani igice cya 23 umurongo wa 29 kugeza umurongo wa 32, ingaruka z'abanywi zo kunywa inzoga. Nshuti zanjye, igihe aya mahame atangajwe, abantu bamwe baravuga bati ubwami bw'Imana si ubw'ibyo kurya cyangwa kunywa nk'uko byanditse mu Baroma igice cya 14 umurongo wa 17. Kandi ndagira ngo mvuge yuko ari ukuri kw'ijambo ry'Imana, kuko ari ijambo ry'Imana rigenje gute ribivuze. Ntabwo dukizwa nuko twitaye ku mahame y'ubuzima, ntabwo dukizwa nuko tutarya ingurube, ntabwo dukizwa nuko tutarya inyama. Oya, ariko nshuti zanjye, wite kuri iki ngiki, kugira ngo dukizwe ni Kristo wenyine wabikoze, nta ruhare twabigezemo. Ariko kandi Bibiliya iduha amabwiriza ngenderwaho kwita ku mibiri yacu. Ntabwo twirinda kugira ngo dukizwe, ahubwo twirinda kuko twakijijwe. Haleluya! Abageze mu butware bwa Yesu, abemeye kuyoboka ubwami bw'Imana, babasha kugenda ku mahame y'ubwami bw'Imana nyine, bakemera kurya ibiribwa mu bwami bwayo, bakaba batagomba kurya ibitaribwa muri ubwo bwami. Ese uri umunyarwanda? Ahari tubonye umunyarwanda urya imbwa byadutangaza. Icyakora nabonye yuko hari abantu bashaka ko zizajya ziribwa, ahari nawe warabibonye. Harimo kugenda dutakaza imico mbonera ndetse n'umuco wa kinyarwanda urimo urataka. Mu muco wa kinyarwanda rero tutiriwe tujya muri Bibiliya, ntabwo imbwa yaribwaga, uretse ko n'ubundi Bibiliya itemera yuko abantu barya imbwa. None igihe rero twabonaga umuntu ari imbwa, tubonye umuntu ari imbwa mu kinyarwanda, turikanga, turavuga ngo uyu muntu yarenze yani, uyu muntu yataye umuco. None se umuco w'abijuru uteye ute? Natwe rero abijuru, iyo tubonye umuntu arya ingurube turikanga, kubera yuko abaturajuru ntabwo barya ingurube. Ahari byumvikane neza muri ubwo buryo, ni umuco wacu. Kuri ibiryo bikomoka ku bimera bituma dutekereza neza, bituma tumwenyura, ndetse bituma tugira amagara mazima. Ijambo ry'Imana nigeze kuvugira isomo rwambwe wakora n'igice cya 3 umurongo wa 19, aravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Haleluya! Abanyedini b'Abaprotestani bakunda kugira umwanya mwiza wo guhimbaza, maze bakiterera hejuru, bakabyina, bagasirimba. Ariko nshuti zanjye, ntabwo ari cyo ngiki ijambo ry'Imana ryavugaga ku bijyanye no guhimbaza, ahubwo ni ukumvira Imana tunezerewe, maze imitima yacu ikaba inyuzwe no kugendera mu by'ubushake bw'Imana. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana, mutunge amagara mazima, mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Ni inshingano za buri muri Kristo wese zo kumenya icyo akwiriye gukora ngo yite ku buzima bwe. Hari ibikorwa bituma wiyubakira ubuzima, birimo indyo ikwiriye, birimo imyitozo ngororamubiri, birimo guhumeka umwuka mwiza. Nshuti zanjye, birimo kugira ikiruhuko cyuzuye, ukagira umwanya wo gusinzira n'umwanya wo gukora. Ibyo byose komeza ubyiteho, ni ngombwa kugira ngo utume umubiri wawe uhimbaza Imana. Magambo meza dusoma mu Efeso igice cya 5 umurongo wa 18, avuga ngo ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Ayo ni amagambo yo mu Isezerano Rishya, amagambo abwirwa abakristo, abwirwa abakurikiye Kristo, abageze mu butware bwa Yesu. Mbese ni bande bandikiwe urwandiko rw'Abefeso? Ni bande bandikiwe ari amagambo ngo ntimugasinde inzoga, ntimukanywe ku nzoga? Ni abakristo, n'abamaze kubyarwa ubwa kabiri, n'abari mu ngoma ya Yesu. Rero ntabwo twirinda kugira ngo tuba aba Yesu, ahubwo twirinda kubera yuko twabaye aba Yesu, tugahita mu bwami bwe, tukemera kugendera ku muco w'icyo gihugu, abaturajuru. Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Reka ngere ku musozo y'amagambo twari turi gusoma muri Danieli igice cya mbere. Nari ngeze ku murongo wa 16, reka nsome wa 17. Haravuga ngo maze abo basore uko ari 4 Imana ibaha kujijuka no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge. Ariko Danieli yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa byose
no gusobanura inzozi. Haleluya. Nuko iyo minsi yo kubazana yategetswe n'umwami Nebukadinezari ishize, umutware w'inkone ajya kubamumurikira. Bahageze umwami aganira nabo, ariko mu bandi bose ntihabonetse uhwanye na Danieli na Hananiya na Mishayeli na Azariya. Nicyo cyatumye bagira abakozi be. Mu ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yababazaga, yabonaga barusha abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cyose inkubwe 10. Mbega ukuntu bikomeye, mbega ukuntu abantu b'Imana ya minsi 10 yabagiriye umumaro, maze basanga ni beza. Ashpenazi na Merizari biyemeza kuzajya babaha ibyo byo kurya. Baragenda bamara imyaka 3 n'igice birira ibyo kurya bikomoka ku bimera, kandi baragenda baba abanyabwenge cyane. Nuko igihe cya examen kigeze, igihe cyo kudefanda, bagomba kudefanda imbere ya Nebukadinezari ubwe ngo asuzume ibyabo bantu bamanze kurangiza ayo mashuri ya universite yabo. Maze baje imbere y'umwami, asangana abanyabwenge mu buryo budasanzwe, ndetse ngo abageranije n'abandi bigaragara yuko babakubye inkubwe 10 ahari zihwanye na ya minsi 10 yo kugeragezwa Danieli yatanze mu kwizera yuko Imana izabagoboka ikabaha kugubwa neza muri icyo gihugu cy'i Babuloni. Nshuti z'Imana, gukurikira Imana ni byiza kandi ni umunezero ukomeye cyane. Ndagira ngo nkubaze ikibazo, mbese utekereza yuko byari byoroshye muri iriya myaka 3 n'igice ya universite kubona Danieli, Hananiya, Mishayeli na Azariya bari kurya ibyo kurya bikomoka ku bimera, bari iruhande rw'abandi bari kurya amafunguro adasanzwe akomotse ibwami, bari kunywera mu birahure bidasanzwe ndetse bya zahabu? Barabakobaga cyane. Mbese nshuti yanjye, muntu w'Imana ukomeza kugendera ku mahame ijuru ryatanze, bajya bagukoba. Nuko i Babuloni bameze barakobana, ariko shikama ku mahame y'ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntucike intege. Imana iri kumwe nawe, kandi ku musozo bizagaragara ko wahisemo neza. Igihe ibyago bizaba biteye nk'umugaru, igihe indwara z'ibyorezo zaba zamaze kwataka abantu, igihe bazaba bari gusarura ingaruka z'ibyo babibye, bazatangara kandi bazakugarukira bakugisha inama bati tubigenze dute. Ariko uzabona bagukoba utariko nkawe amafaranga ukorera uyagira ute, kutabasha no kwigurira ka brushete, kutabasha no kwigurira karikeri n'ibindi bisa nkabyo. Kandi abantu benshi ndabazi, bamwe muri twe babivuyemo kubera yuko bumvise gukoba kw'Abanyababuloni, baravuga bati byaba bikojeje isoni kwicarana n'abagabo uri kunywa amazi, bikojeje isoni. Ukabona koko nta jambo ufite mu bandi bagabo. Imana igufashe kugira ngo wite ku by'ijambo ry'Imana, ubwo nibwo uzabaye umugabo nyamugabo mu izina rya Yesu. Tuti yanjye rero, tumaze gusoma aya magambo tubona imisaruro 2 yavuye muri rya gerageza ry'iminsi 10. Nuko abantu habayeho gukura mu bwenge no kujijuka amasomo bigaga, kandi Imana ihira aba basore cyane babiringirwa, kandi bahakumenya no kujijuka ku byerekeye ibyo bigishwaga n'ubuhanga. Ariko icyakabe tumaze gusoma nuko hari ubwenge ndengakamere bwo gusobanukirwa ubuhanuzi babonye. Tuzasomye ngo Danieli yahawe ubushobozi bwo gusobanukirwa amayerekwa n'inzozi. Inshuti zanjye, twari turi gusuzuma twitonze, ese isano y'ubuzima bwiza no gusobanukirwa iby'ubuhanuzi bimeze bite? Ndagira ngo ubwe yuko bifitanye isano yagutse cyane. Erega dushobora kumara iminsi 30 turi kubyiga gutya, ahari ukumva hari ubumenyi wungutse, ukumva wungutse ibyabayeho mu gihe cya kera, ukumva wungutse iby'idubu, ukumva wungutse iby'ingwe, iby'intare, iby'agahembe gato, ukumva hari ubumenyi bimenyeho. Ariko si ubumenyi burahagije. Ntabwo ari ikijuru ryifuza ko, ntabwo ari uko byifuza ko bigenda. Ndashaka ko bihinduka imibereho yacu, bikava kuri etape imwe bikagera ahandi. Rya somo dukunda gusubiramo kenshi mu rwa 2 rwa Petero igice cya 19, dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera. Muzamugize neza nimuryitaho. Uko kwitabwaho kwaryo rimeze rite? Rimeze nk'itabaza rimurika hacuza umwijima, rigakesha ijoro, kugeza aho inyenyeri mu ruturuturu izabandura mu mitima yanyu. Niba uwo mugambi utaragerwaho, ubumenyi bwo buhanuzi ntacyo bwaba bumaze, ndetse ntabwo uramenya. Kuko kumenya nyako ni ukumenya Uwiteka, kuko nibyo bitanga agakiza. Nk'uko Yohana igice cya 17 umurongo wa 3 babivuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho,
ko bamenya Imana Data wa twese, bakamenya n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo. Mbega ubuhanga bagezeho. Nshuti zanjye, igihe turi gusoza aya magambo, ndagira ngo uzirikane ibi ngiye kuvuga. Kwirinda ni ijambo abantu barebana agasuzuguro muri iki kinyejana cya 21, ibintu bigendanye no kwitungira amagara mazima, ndetse na babandi bavuga ko bizera ntabwo byitayeho. Biratangaje ko amatorero yacu, ya torero ry'Laodikiya, twemera yuko turi abanyalaodikiya, abategereje ukara kwa Yesu, biratangaje yuko hari aho wagera uvuga ingingo zo kwirinda, ingingo za temperance, bikaba impamvu yo kutazasubira ku ruhimbi rwabo. Ariko nshuti zanjye, turebeye mu muco w'iki gihe, gutangiza igitabo cy'ubuhanuzi insanganyamatsiko yo kwirinda, nk'uko tubibona ko uba ari ubuhanuzi bwa Danieli, ariko butangiranye n'insanganyamatsiko yo kwirinda, ni ikintu cy'umwihariko kidasanzwe, kandi ni ikintu cyo kwitabwaho cyane. Muri Danieli igice cya mbere turabona kwirinda gushyiraho urufatiro rwo gusobanukirwa mu by'ubwenge ndetse no mu bya mwuka, kukagaragara nk'ikintu gikomeye mu mugabane wose usigaye w'igitabo cya Danieli. Kwirinda ni ikintu gikomeye, niyo nsanganyamatsiko itangiye igitabo cya Danieli. Urabitekereza ute? Ongera ubitekereze neza, ongera utekereze amahame yo gushyira mu bikorwa ibyo kwirinda. Ahari tuzabigarukaho ejo bundi, byarantangaje cyane. Tuzabigarukaho, ndashaka ko tuzaganira mu minsi iza iby'ikimenyetso cy'inyamaswa, turebeye muri Danieli igice cya 3. Ariko byarantangaje cyane inshuti zanjye, mbere yuko abantu b'Imana bageragezwa muri Danieli igice cya 3, ikigeragezo cyo kuramya, cyo kwica rimwe mu mategeko 10 y'Imana, babanje kugeragereshwa ikigeragezo cyo kwica amategeko y'ubuzima, dusanga muri Danieli igice cya mbere, kandi baranesheje. Ejo bundi hari ikintu cyabaye, ndetse bivugwa kenshi yuko ari ikimenyetso cy'inyamaswa, ibintu bijyanye n'inkingo za COVID-19. ngira ngo hari amatwi yanyu yarabyumvise. Habayeho kubirwanya cyane abantu basobanukiwe n'ubuhanuzi, ariko rimwe na rimwe nyine bigendanye muri bwa bumenyi gusa budashingiye mu kwimbika ngo bihindure imibereho yabo, bakomeje gushimangira yuko abantu bayobye cyane ndetse batanye, bategereje yuko amategeko y'icyumweru yayandi azasibanga isabato aricyo kimenyetso cy'Imana azashyirwaho, kugira ngo ikimenyetso cy'inyamaswa ariko kuruka ku cyumweru gishyirweho. Maze bamaganye ruheno abagerageje kwikomeza mu gushidikanya ibijyanye n'izi nkingo zari ziteje akaga ku buzima bw'abantu, bibaza ngo mbese ibi bintu nibyo cyangwa ntabwo ari byo. Ariko nshuti zanjye, nubwo cya kindi kitari ikimenyetso cy'inyamaswa, abantu bakwiye kubitekereza kabiri, yuko ikimenyetso cy'inyamaswa, yuko igishushanyo cy'inyamaswa, cya gishushanyo cy'inyamaswa cyo muri Danieli igice cya 3, mbere yuko gihagarara, abantu b'Imana babanje kugeragereshwa iki kigeragezo kigendanye n'inda, iki kigeragezo kijyanye no kwitungira amagara mazima, kimenyetso kigendanye no kumenya ibyo ushyira mu mubiri wawe ibyari byo. Kandi haciyemo imyaka irenga 3 n'igice kugira ngo cya kigeragezo noneho cyerekeranye n'amategeko 10 y'Imana kibone gukurikiraho. Ntabwo bikunze gusubirwamo inshuro nyinshi ko iki gitabo cya Danieli tugiye gukomeza gusuzuma muri iminsi 30 kitajyaga kubaho iyo bahiriye Abaheburayo baza kuba barariye ku byo kurya bihumanye byo ku meza y'umwami. Ntabwo iki gitabo cyari kubaho. Mbese urabyemera cyangwa ntabwo byemera? Ntabwo ibyo bintu bikunze gusubirwamo. Ariko iki gitabo cyabonetse kubera yuko amahame yo kwitungira amagara mazima, yo kwirinda ku byerekeye ibyo umuntu yinjiza mu mubiri we yitaweho. Danieli igice cya mbere herekana isano hagati y'urugero rutangaje rwo kwirinda kwa Danieli no gusobanukirwa ibyamwuka kwe gukomeye. Twarabibonye muri za mpaka zigirwa ku gitabo cya Danieli yuko Danieli atitwa umuhanuzi. Kubera icyo atitwa umuhanuzi, ntabwo yagiye ku karubanda ngo aburire abantu, oya, ahubwo Danieli yari umwigishwa w'ubuhanuzi, yakundaga kwiga ubuhanuzi cyane, ku buryo n'ubuhanuzi buri muri Danieli bwazaga ari igisubizo cy'amasengesho yo gusobanukirwa ubuhanuzi. Ahubwo
inshuti zanjye, mbese wakwemeye ukaba nka Daniel? Iki gitabo ntabwo cyari kuboneka rero. Igitabo cya Daniel ni igitabo cy'ubuhanuzi, kandi igice cya mbere tumaze gusoma gitajyana n'ikigeragezo cyo kwirinda kigasozwa no gusobanukirwa mu byamuka kutigeze kubaho. Isomo tukigiramo riragaragara neza. Kugira ngo dusobanukirwe n'ubuhanuzi bwa Daniel turi kwiga muri uku kwezi, tugomba kugira ukwirinda nk'ukwa Daniel. Iryo ni ryo hamwe rya mbere, ni rwo rufatiro rwa mbere dushinze muri aka kanya, kugira ngo twumve ubuhanuzi bw'igihe cy'imperuka, kugira ngo twumve iby'Imana idusaba muri iki gihe, kugira ngo tube dusobanukiwe kandi intekerezo zacu zikora neza nk'uko iza Daniel zari zimeze. Turasabwa kwirinda nk'uko Daniel yirinze. Ndakwibutsa yuko izina Daniel risobanurwa ngo Imana ni umucamanza wanjye, kandi turi mu gihe giheruka amateka y'isi, turi mu gihe cyajyanyijwe na Laodikiya, bisobanuye ngo ubwoko bucirwa urubanza. Daniel rero ni ubwoko bw'abantu bazabaho mu gihe cy'urubanza mbere yuko Yesu agaruka. Abo ngabo ndabyiringiye yuko ari jyewe nawe. Imana igufashe kugira ngo aya mahame Daniel yahaye agaciro, nawe yaha agaciro, bibashe kudufasha gusobanukirwa. Ibuye rya mbere ngo dusobanukirwe ubuhanuzi turarishinze, ni ukwirinda, ni ugushyira amahame yo kwirinda mu bikorwa, kandi agusengera mu izina rya Yesu ngo Imana igufashe kubyitaho. Daniel ni icyitegererezo cy'uko ubwoko bw'Imana bugomba kuba cyo mu bihe biheruka mu gusobanukirwa ubuhanuzi mu buryo bwimbitse. Mbega nka Daniel tugomba kwifuza kuba indahemuka ku Mana. Umuhati w'imitima yacu mu kugendera mu bushake bw'Imana uzerekana niba tubasha guca mu kigeragezo, kandi tukakira ubufasha mvajuru kugira ngo dusheho gusobanukirwa byuzuye n'ubuhanuzi. Daniel nicyo gitabo cyonyine mu isezerano rya kera Yesu yaturarikiye kumenya, nk'uko twabibonye muri Matayo igice cya 24:15, avuga ati nimubona ikizira cyanone n'umuhanuzi Daniel ryagaza ahera, ubisoma byitondere. Nuko rero twebwe bari muri iki gihe cy'imperuka dukeneye kwiga igitabo cya Daniel cyane. Nuko rero inzira imwe rukumbi yadufasha kucyumva ni ukugira imibereho ihuje n'iyo Daniel yari afite, kandi tumaze kubona icya mbere yari afite nuko yari afite kwirinda. Kuko Daniel n'inshuti ze babaye abizerwa, Imana yabahaye umugisha, ibaha ubwenge, ibaha ubuhanga bw'ikirenga, kandi natwe yiteguye kubidukorera, izina ryo rihabwa icyubahiro. Ndasoma amagambo dusanga mu gitabo Kugana Yesu, baranditse ngo nugenga ubushake bwawe, ukubaho kwawe kuzahinduka ukundi rwose. Iyo weguriye Kristo ubushake bwawe, wabifatanije n'ububasha buruta ubw'ubutware bwose n'ingoma zose, uzagira imbaraga iva mu ijuru yo kugukomeza, maze kandi uko uzajya wiyegurira Imana niko uzajya ubashishwa kugira ubugingo bushya, aribwo bugingo bwo kwizera. Ni ukuri ntabwo ari urugamba rworoshye, ariko Kristo ni umugaba kandi azakuneshereza. Ubushake bwawe niwemera yuko ubuhereza Kristo kugira ngo abugenge, iryo pfa uko kurwana Imana izakurwanira. Imana ibigushoboze mu izina rya Yesu. None se ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, mubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanya umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, yabura ite kumuduhana n'ibindi byose, harimo kunesha irari ry'inda, kugira ngo dusobanukirwe n'ukuri kw'iki gihe. Imana tubashishe kurushaho kugendera mu bushake bwayo, kandi ubwo turi hafi kubona Kristo atunguka ku bicu, reka tugendere mu bushake Imana iduhamagarira. Uyu munsi dushinze urufatiro rwa mbere rwo gusobanukirwa n'ubuhanuzi, nuko dukwiriye kugira imibereho yo kwirinda. Amagambo twiza akomeye cyane nuko iki gitabo kitajya kubaho iyo hatabaho kwirinda kw'abari abagabo 4 bari i Babuloni, kandi ntabwo byashoboka ko wabisobanukirwa niba utagize ubushake bwo gutegeka ipfa ryawe ukaryegura Yesu Kristo kugira ngo wirinde muri byose. Imana ibikubashishe mu izina ry'Umwami wanjye Yesu Kristo. Mbere yuko dutandukana, reka tubanze dusenge. Data udukunda uri mu ijuru, turagushimye cyane, tugushimiye ijambo ryawe wandikishije muri Daniel igice cya mbere umaze kudusobanurira, utwereka agaciro gahebuje ko kwirinda. Tuyobore muri byose rero, utumurikishije umucyo wawe, uzatugeze mu bwami bwawe. Komeza kutuyobora muri uku kwezi dukomeje gusuzuma ibyanditswe byera. Urufatiro rwa mbere tumaze kurubona rwo gusobanukirwa, kandi ejo tuzasuzuma n'ibindi. Komeze kuturagira kugira ngo turusheho gusobanukirwa ibyawe, mu izina ry'Umwami wanjye Yesu Kristo. Amen.